Jye n'umufasha wanjye Odeta Kandama ubu tumaze imyaka 27 tubana. Dufite abana nyine bafite imyaka 26. Ariko tumaze nk'imyaka 32 tuziranye. Mu myaka y'ubuzima bwacu imyinshi umurumba 90% niyo tuziranye kandi tudaturuka ahantu hamwe. Rero ubuhamya ni bwinshi ariko tugiye kubanza kubabwira iby'impano zacu. Dukunda kuririmba cyane. Ubuzima bwacu ni ubwo kuririmba. Iyo niyo mpano ya mbere Imana yaduhaye. Impano ya kabiri Imana yaduhaye impano yo kuba ababyeyi b'abantu bose. Ni impano ntabwo mwabyumva ariko ubu ngubu yaduhaye urukundo rusaga. Tuhita dukunda uwo tubonanye rimwe, ubwo ntabwo twongera gutandukana. Kandi niyo akaze cyangwa afite karagiteri mbi, twebwe tugira uko Imana idufasha ikaba nziza. Ariko cyane kuko twavuze ababyeyi dukunda urubyiruko kurusha abakuze. Dukunda urubyiruko. Umufasha wanjye we rwose ahantu hose twabaye bamwita la maman de tout le monde. Iyo ni impano ya kabiri. Iya gatatu tugira dukunda gusenga. Turabikunda iyo umuntu avuze ngo tujye gusenga twumva tunezerewe. Ariko nagira ngo mbabwire yuko umubiri wacu utabishaka. Nta muntu n'umwe usenga umubiri ubishaka. Mwari mubizi? Ni intambara ikomeye umuntu arafora akagwana n'umubiri we. Iyo atawunesheje abona impamvu igihumbi zituma adasenga. Kandi umutima we ugatuza akavuga ati rwose nta mwanya nari mfite. Ariko bene ndagira mbabwire yuko kwiriza biraryana. Kwiriza ubusa biraryana kabisa. Niyo mpamvu abenshi ubazi yuko ngo agakiza n'ubuntu bazajya mu ijuru birirwa barya imidigi iri hariya. Ntabwo ari byo. Kwiriza ubusa biravuna. Uzababwira ko bitamuvuna aba ari kubabeshya. Kurara ijoro usenga ufite ibitotsi nicyo kintu kivuna kurusha ibindi. Umubiri ushaka gusinzira ukawubuza ukawukubita ngo wisinzire. Bene natara kujya mu ijuru ni urugamba. Wibwira ko amukuza ukabyina gusa ugatamba abagushuka. Ni urugamba rukomeye. Muzi ko Yesu ari byo yavuze byinshi. Reka mvuge indi mpano. Noneho impano ziri particulier. Imana yampaye impano yo gufasha itorero kuba well organized cyangwa kuba kuorganizwa neza, tugategurira Imana ibiryoshye, twashyizemo imbaraga zacu zose, ingredients zose Imana ishaka twazishyizemo. Nagira ngo mbabwire, nari kubivuga nyuma, ngiye kuvuga ibibatomeka. Ihangane mbahugure. Mwakoze kuturirimbira, bagize neza. Abatekinisiye b'ungubu baje najya mu cyumba nkabakubita, gafata akajyafu nkabakubita, nkababwira nti umwanya wo guteka no kugabura uba munini n'uwuhe? Ni wo guteka.
ibyo nabonye hari abenshi bagabura batatetse. Imana ibahe ubwenge cyane cyane abaririmbyi. Umuntu utatetse kuza kugabura ntacyo bimaze habe na gito. Ibyo babyita gushowing up. Imana uwireba n'uwatetse, naho uje kugabura buri wese yabikora. Igihe wari ufite, nubwo umubiri wajya kugushuka ngo ntacyo ufite cyinshi, ongeraho igihe gitoya uteke. Niba uje kuririmba hano, wumve ko watanze ikintu wateguye neza. Ntuze kugihimbira hano. Abapantekote tujya tugwa muri uwo mutego, ugasanga karite y'ibyo turi gutanga na nyuma 10 aje yatugaye, ubona tutabitetse, twarabigize akamenyero. Icyo rero kiri mu mpano zanjye. Iyo ngeze mu itorero ntabwo usiga ntakivuze ngo mbwire abantu ngo bafate umwanya uhagije wo guteka. Ndabinginze baririmbyi n'abacuranzi, iyo akorana y'ababyeyi hawuze umuntu muri mwe wiyemeza ngo ayitoze, kandi mufite impano zo kuririmba, yitange ajye kubafasha guteka. Abari buza kubacurangira yabacurangiye muri repetition, batari kuririmba, batageze ku note ya do, ugacuranga fa. Nabyumvaga ndikubwira uriya muhungu wanjye, ni ngombwa yuko muteka mukazana ibintu biryoshye. Imana ikunda ibintu biryoshye. Mwashyizemo imbaraga zanyu zose, niko kwihimbaza gukwiriye. Mubabare nabasabye imbabazi rwose, ariko iyo ni impano yanjye ndabivuga. Ikindi basaba, muzirikane yuko kuza hano tuba twaje kumva amagambo, tuba tutaje kumva umuziki. Abatekinisiye banjye mujye mumanura ibyuma kabisa, mubimanure aba basore barakare. Ariko umuntu navuga nk'indirimbo aba baririmbyi ya kabiri yaririmo Samsoni, ubanza aricyo jambo ryonyine numvise. Ibindi byose baririmbye nta na kimwe numvise, kubera ko ibyuma Monfils ntugashyiremo ijwi rirenga amajwi y'abantu. Wagomba gushyiramo agapiyano kato kagenda buhoro, noneho amajwi yabo akumvikana n'amagambo akumvikana. Aho hari undi muvugabutumwa waje ababwira ibyo ngibyo. Iyo ni impano yanjye kandi mbibwira abantu bose, nabibwira bamwe gusa, kuko twese turi abakozi b'Imana. Imana ibagirire neza. Ikindi mbabwira mu mpano zanjye, nyine mfashe itorero cyane cyane kujya muri new technology, kuvuga ubutumwa dukoresheje ibintu byose biri kuva mu bwenge bw'umuntu, kuko umwana w'umuntu ari kubikoresha akora ibibi. Abasore murimo hano mufite impano nyinshi, muri kwiga muri za universite, muri kugira gute, ariko nta kintu na kimwe muri kuzana mu itorero ngo gifashe itorero kurwana intambara turimo. Shaka ko rwose abasore biga bize IT bicara hamwe bakavuga bati tekinoloji turi kwiga ku ishuri twayikoresha gute kugira ngo tubyazemo umusaruro w'abantu bajya mu ijuru. Ndabikunda, nabitangiye muri ADPR mu Rwanda, nabitangiye ari urugamba rukomeye,
ariko ubu ngubu mubona yuko bamwe mujya mukurikirana amateraniro y'Inyarugenge, abandi mugakurikirana y'Intora. Ibyo byose ni uko bafashe icyo cyemezo cyo gukoresha amatekinoloji. Mubikunde kubera yuko Yesu niba yaravuze ngo tuzabwiriza ubutumwa isi yose, ntabwo ari akakumba tuzabwiriza gusa. Noneho rero impano ya nyuma tugira, umufasha wanjye ni umuvugabutumwa, afata umwanya wo gusoma Bibiliya cyane, akavuga ubutumwa bwiza bujyana abantu mu ijuru. Njye ndi umwigisha ariko ni umuvugabutumwa. Ubwo rero n'ubundi ni uri bubabwiriza ubutumwa bwiza, ni nako tujya tubigenza. Njye njya kubwiriza iyo mbona yarwaye, ariko iyo ahari sinavuga ahari. Kandi nuko dukorana buri gihe, aho tugiye hose niko dukorana. Tugiye rero gutangira gatoya twihuse, turabaza tubahe ubuhamya bwacu mu ndirimbo, kuko twabiyemeje ko twabwiye ko dufite ubuhamya mu ndirimbo. Mwebwe murabyumva, mumfise urancurangira, ndagira ngo numve uburyo ucuranga buhoro. Urafata piano, ijwi rya piano, nta ngoma ntaki, ugabanye volume kugira ngo bumve ubuhamya bwacu. Indirimbo ya kabiri mu Gakiza urayizi? Wafashe to? turatetse ubu noneho tugiye kureba guteka ni kureba turarimba dutuje ni ubuhamya bwacu burimo. Indirimbo ya kabiri mu Gakiza murayizi, niyo tugiye kubaririmbira nawe kuri z'umuririmbo ariyo twabaririmbiye kubera ko niyo iri mu buhamya bwacu muri senteze duhuje. Sinarize ijambo ry'umukiza, sinarize inkoni yakubiswe kubera jyewe. Yesu nami yarambabariye, yavuye mu byaha byanjye byose, none ubu ndamushimira cyane. Umusaraba ubwo numva ijambo rye ryiza, nararize mu mutima wanjye, birakomeye imibabaro yatewe nanjye. Yesu nami yarambabariye,
tout donner. La liberté à Golgotha. ubuhamya bwacu buri muri iyo ndirimbo kuri ibi bitero uko bitatu iyo tubifashe biba bikubiyemo ubuhamya bwacu bwose. Ngiye gusengera madamu kugira ngo azavuge ubutumwa, ariko muri makeya ubu dutuye Maryland i Baltimore, tuhamaze amezi 6 gusa. Imana tugire neza, twe tumaze gukizwa, yakijijwe muri 90 muri 89 gutyo, ngiye nitwa muri 90 mu mwaka washize imyaka 30 n'indi. Dutangirira mu bubyutse bwatangiye ahantu bita Igihundwe. Natwe twari duhari turi abanyeshuri twiga Igihundwe muri segonderi yaho niho twakirijwe. Ububyutse muri jenoside iza twaravuze ubutumwa mu Rwanda hose, twahise tuba abavuga butumwa kubera ko twagira umugisha wo guhagurukira mu bubyutse. Tuzenguruka igihugu cyose. Icyo gihe nigaga muri universite muri groupe bitaga GBI, groupe biblique universitaire. Tuzenguruka igihugu cyose tuvuga ubutumwa bwiza. Imana iraturinda, iturinda muri jenoside, tubwira ngo mfite umugambi nzabakoresha nyuma ya jenoside. Jye nagombaga gupfa, ndetse babigerageje kenshi, ndetse barantemye, ariko Imana irandinda kubera yuko yateguraga ibyiza byacu nyuma y'icyo gihe. Nyuma y'icyo gihe rero Imana yaradukoresheje, dukoresha mu matorero menshi atandukanye. Twabanje gutangirira, urumva nakoze mu itorero rya Gihundwe, mvamo njya gukora mu iteraniro rya Matyazo i Butare, mvamo njya gukora n'irya Cyarwa i Butare, mvamo noneho nsubira none Icyangugu njya gukora mu yandi matorero. Ndagaruka nyuma ya jenoside nakoze mu matorero mu Gatsata, mva mu Gatsata njya gukora mu matorero y'Ibyumba mu mujyi, Ibyumba mu mujyi ndagaruka none ngaruka mu mujyi i Kigali. Imana ibonye ndangije aho mu Rwanda iravuga iti reka none nkohereze hanze. Twagiye hanze mu rwego rw'akazi, tugenda tujya mu bihugu binyuranye. Twatangiye mu gihugu cya Guinea, ijya kutwigisha uburyo umuntu ashobora kubwiriza abayisilamu mu gihugu cy'abayisilamu 95%. Imana idukoresha umurimo ukomeye rwose kujya mu gihugu cy'abayisilamu 95%. Nta nubwo umukristo ubuzi kwabaho. Kandi ikindi kibazo gihari nuko uko bigishijwe nuko bagira uwo bita umukristo ni wa wundi ukina porno, ni wa wundi uri kuri babandi tubona hanze mu mafilime amapfuye bya biri bipfuye, nibyo basinira nk'abakristo. Bavuga ati dore abakristo uko bameze ni kuri iyi, kugira ngo uzajyeyo ujye kubwira abantu yuko umukristo ushobora kuba uri muzima uzi Imana. Ntabwo barakubwira bati wowe wamaze gupfa kera uri umunyabyaha, kugira ngo uzajye kubwira uwo muntu yuko hariho agakiza, umubwire yuko ushobora kuba umuntu muzima utari corrupted, utari corrupted. Bisaba imbaraga nyinshi zidasanzwe, bisaba kugira ibikorwa bizima kurusha kuvuga amagambo menshi. Iyo utangiye kuvuga barakuzima, ariko urahaguruka Yesu agakorera muri wowe, warangiza ukabadomina ukoresheje ibikorwa. Hari aho dutekereza yuko kuvuga ari byiza. Mu Bisilamu kuvuga ntabwo ari byiza, bahita bagukandagira ndetse bakakuribata, ariko ibikorwa bya bindi Yesu yavuze ngo yewe amagambo abantu bose bazagira, ariko hari ikintu Satani atagira, ni imbuto z'Umwuka Wera. Ubwo rero namwe ubu ngubu tubanye ntigira ko nareba ukubyina ku cyumweru, ntabwo ari byo nareba rwose. Ni ukugukurikirana mu buzima bwawe uri mu kazi, nkareba ko ukora akazi batakubwirije, nkareba yuko iyo ukora mu kazi uba ushaka gutanga lo maximum yawe, nubwo wumva ko ayo uhembwa ari makeya. Naho murebera, nkareba yuko niba uri umunyeshuri iyo ugiye kwiga utavuga iti ababyeyi banjye ntibandeye. Imbuto ntabwo ari uko abantu, ahubwo ni umuntu uri muri wowe ukugira umuntu special. Abarokore abakijijwe
twigishijwe ubundi ndagira ngo mbabwire yuko iyo amaporomosiyo tuyabona cyangwa tukagenda tuzamuka mu ntera ntabwo ari twebwe tuba tubyikoresheje cyangwa ngo baduhe amaporomosiyo, niko duteye. Iyo tugiye gukora akazi tugakora neza, atari kugira ngo dushimwe n'abantu, ahubwo dushimwe n'Imana iri muri twebwe, kuko Imana ituye muri twebwe. Ese wari uzi ko ituye muri wowe? Ituye muri twebwe. Iyo nkora akazi kanjye ntabwo ndeba shefu wanjye, gukerererwa sinyerererwa ku kazi kubera ko shefu wanjye atandeba. Ndavuga nti ntuwemo n'Imana, ngomba kuba ambasaderi mwiza w'Imana, ngatanga maximum mu byo nkora byose. Nakwiga nahura n'umuntu yanuka ndamureba nkamubwira none se ko njye ntuwemo n'Imana, ubu Imana yamusubiza nk'ibyo nshaka ko umubiri wanjye umusubiza? Ngahita nceceka kandi ntibimvune. Umuntu akaza akagukubita urushyi ukavuga mu ndimi aho kugira ngo umusubize. Nguko Imana iturimo imeze. Umuntu yaba yagize ikibazo yaza nubwo wabona ko ari kukwesikuruka ukamuha akagira ngo yakwemeje, akaza nyine akakubeshya. Murabizi abantu byinshi bashaka imibereho babeshya bagira gute, akakubeshya rimwe n'ubwa kabiri ukamuha, wamuha utaraje kumusomera. Muhe urubanza ntabwo ari urwawe n'urw'Imana. Ntabwo umusomera ngo wasubishitse ko nakugurije ntunyishyure ntugire gute. Njyewe ntabwo nyanguriza umurokore. Niyo yaza ameze gute yambwira ati ndafite hariya ntabwo muguriza, ndamubwira okay, ni ukeneye 100 akira ngo 10 nkotiriwe ntuzayanyishyure, cyangwa mfite 5 ngaya uyajyane. Ijana ndabifite hano ku mufuka ariko sindi buyaguhe. Amubwiza ukuri, ntabwo ndi buyaguhe. Akira ngo contribution yanjye ntuzayishyure. Nigeze nguriza umuntu 10,000 wangiriye neza, twakoranye kugeza n'uyu munsi yaramunze ntakimvugisha. Naramubuze ngo mubwira ngo narakubabariye, naramubuze. Imana idufashe. Tuva rero aho ngaho mu gihugu cya Guinea, Imana ikoze ibitangaza, bamwita mama Tuturumonde. Njya mu kazi wagasigaza mu rugo, niwe nita ministre des affaires étrangères, minister of foreign affairs. Amenya ibyo mu rugo, akamenya abashyitsi, akabakira, akajya kubatekera, akagira ngo dufite ibintu byinshi kurusha abandi. Oya, ntabyo dufite, ahubwo nuko tuzi yuko muri we harimo Imana. Iyo tubikora atari tubikorera, tukorera ya Mana iri muri wowe. Waba uzayimenya avenir, ni ukuvuga ngo ushobora kuba uri mu Imana ugikora ibyaha. Yaba ugikora ibyaha utarasobanukirwa umucyo ukurimo, wowe nubona umuntu ntukamucira urubanza uvuga uti uyu muntu nawe Imana ishobora gukorera muri we nk'uko yakorewe muri wowe. Ubwo rero n'umupagani ntukamukandagire cyane ngo ugire ngo hari icyo umurusha. Oya, kubera ko nawe igihe cyose agihumeka Imana ishobora kumugirira neza. Tuvayo tujya mu gihugu cya kabiri. Ubwo mu Bisilamu twebwe tuyita primaire. Muri secondaire naho twagiye muri Benin. Igihugu cyitwa cya Benin na Afrique de l'Ouest. Benin muzi ko muri Afrika aricyo bavuga ko ari igihugu gihagarariye vodu. Vodu ni kimwe n'uko umuntu yavuga ibitega nyabindi ya myuka mibi ikorera mu batumvira. Bo rero babikora mu buryo officiel bw'igihugu, buri muntu wese bagira n'umunsi mukuru wo kubyizihiza. Ndetse ni na fiyeri yabo cyane ko bavuga ngo nibyo bigaragaza Afurika. Ariko ikibazo kirimo nuko abantu byabagiyemo ku buryo nta muntu n'umwe uvugisha undi. Buri wese abatinya yuko yamwica.
kandi rwose ushobora gusiga amafaranga 10,000 hano ukazaza kukatora nta muntu wayakozeho kubera yuko avuga ati niyakoraho ndayitapfa. Mwitorero ujya mwitorero ugasanga abantu basenga ku cyumweru ariko bemerana vuba. Nta n'umwe ushobora kujya gusura undi mu rugo kugira ngo atamuroga. Nta mugore ujya kubyara abwiye nyirabukwe ko agiye kubyara kugira ngo atamwicira ku iseta. Nta mukobwa ujya gushyingirwa atarabyara kugira ngo batamuzinga atazabyara. Abanza kwiteza imbere. Ngicyo icyo gihugu gisa nk'ikigoyi. Imana idushyirayo, twebwe dutumira abantu mu rugo iwacu, baratangira baraza bahagira iwabo kandi badashobora gukaragira mu rugo rw'umuntu. Bakomeza kumwita mama duturumumbi. Dukora umurimo w'Imana, Imana tugira neza. Iyo ari segonderi tujya noneho muri universite. Muri universite twagiye mu gihugu cya Haiti. Haiti ni igihugu kiri special. Cyambere burya ntanga ukigira. Il y a trop de liberté ku buryo buri wese yemerewe gukora ibyo ashaka. Kandi abagange niyo abategeka. President bari aho nta mbaraga afite. Dore se umuntu afite abasirikare bamurwanirira ahubwo nta mbaraga ashobora gukoresha. Ariko amagange yaba afite imbaraga. Abantu nabo baho kubera amaplage baba biyambariye ubusa. Kandi mu muco waba ariko rumeze. Ariko bakakubwira ngo yarebye umukobwa ngo ikibero ngo ntabwo kimukurura. Ukajya kureba ugasanga abana bose babyaye bafite imyaka munsi ya 17. None se uko babyaye byageze gute? Ugasanga urugo mu ngo 10 rumwe rwonyine nirwo rufite edepara. Abandi bone ni monopara, bafite umwana umwe gusa cyangwa ko bafite umubyeyi umwe gusa, kuko umugabo abana n'umukobwa nyine amezi 2-3 yagize agafata uwa kabiri undi akamusiga. Abakristo biragoye kubera yuko kopinage mu myaka 12 ababyeyi bawe bahita bakubwira ngo shaka kopine. Kujya muri icyo gihugu ukajya kuvuga kandi bo nta kibazo babona. Tubizirikane nta kibazo babona. Ariko rero mbabwire ko hose harimo umugeni wa Kristo. Harimo abo Umwuka Wera asanga akabwira ukuri. Bakihana bagakurikira Imana. Imana iradufashije njye n'umugore wanjye dukora universite yaho hantu. Ni ukuri twafasha abana bagendaga ari nk'inuma. Muri Haiti ubona ko bagenda nk'inuma. Umukobwa n'umuhungu ntabwo ashobora kuvugisha undi muntu wa gatatu. Ariko twafasha abo bana bameze gutyo, tubakura muri iyo situation, turabazana tubagira icyo twita Legion d'Armée. Legion d'Armée no kuvuga ngo bagenda ubu ngubu ari nka 30 mu muhanda, kandi ubundi baragendaga ari babiri. Bakagenda bahamya Yesu. Tusiga twashinze na korali ikomeye yitwa Ineza. Nujya kuri internet uzakandika Ineza Haiti uzayibonera. Murumva ko Ineza muri Haiti ntabwo bibaho uko Ineza ni Kinyarwanda. Tuvayo rero muri Haiti tubonye diplome ya lisanse, noneho Imana itwohereza gukora PhD. Itwohereza muri Nigeria. Murumva tugeze muri Nigeria, utekereza ibya bindi by'abayisilamu wabonaga ari nka petit joueur. Utekereza ibyo bya voto wabonaga ari nka petit joueur. Utekereza ibyo ngibyo by'abakobwa bambaye ubusa baza mu rusengero, rwose aza mu rusengero bose bambaye. Iyo umwigisha ari kwigisha gutya, iyo arebye gutya bareba neza underway cyangwa by'abakobwa bazireba, n'abakecuru niko baba bameze. Kamwe se nta kibazo uri concentra n'ibi bintu byose akakubesha ngo ari concentra, ariko ntabwo ari byo. Burya sous conscience iba yakujyana handi hantu. Tugeze muri Nigeria, tugera mu gihugu noneho uburyo bikomeye cyo ni spirituel. Ambeti PhD ni spirituel, ntabwo ari by'umubiri.
Nigeria ni igihugu icya mbere abavuga ubutumwa beza bo ku isi hafi 5% baturuka muri Nigeria kandi koko bakorera Imana. Insengero nziza zirimo amafaranga, zirimo ibintu byose, ziri bien organisé, ziri muri Nigeria. Muri Nigeria najyaga gutanga, nari ko nanjye nzi gutanga. Najya gutanga natanga nk'amadolari 500, undi akabatanze miliyoni. Ukabona n'icyo utanze nta impact gishobora kugira muri ya community. Urabona ufasha amadolari 500 ukajyana ukaha i Kigali, mitorero y'I Kigali. Abari benshi cyane uravuga uti tore impact. Ariko muri Nigeria ayo watanga yose hari undi watanze arutayo kandi ukabona nta impact ugize. Muri Nigeria ngo hari kuvuga ubutumwa bwiza. Nagezeyo numva sinigeze menya kuvuga ubutumwa. Hari abantu bazi kuvuga ubutumwa basobanura Bibiliya batashayije, basobanura kuko twebwe Pentecote tuvuga. Murazi ko twebwe Pentecote yo tuvuga ubutumwa tujya hirya ya Bibiliya. Tuvuga Bibiliya gusa. N'ingero dutanga ingero zo muri Bibiliya. Ziriya zo hirya no hino twumva atari ziturutse ku Mana kuko muri Bibiliya ingero ntizibuze dutanga. Uwo ni umwimerere wa Pentecote. Muri Nigeria ugiye ugasanga harimo abantu bazi Bibiliya, batanga ingero zo muri Bibiliya, bakora ibintu byo muri Bibiliya, ukavuga uti ubu ndasomye Bibiliya. Ariko nanone ku rundi ruhande niyo mpamvu babwira ngo kubyina ku cyumweru si byo nabareraho ko muri abakirisitu. Wagira mu kazi ugasanga ba bantu bose bazayero kanse n'iki, ugasanga nta nahamwe atandukaniye n'abatazima. Ikindi kibazo nuko uko hari abapasiteri beza hari n'abafo pasiteri bafite imbaraga. Twahavuye tubuze itorero dusengeramo. Felix na Odeta babuze itorero basengeramo muri Nigeria. Kandi igihugu gifite abakristo benshi ku isi, gifite insengero nziza nyinshi ku isi, zujuje byose, tubura itorero narimo dusengeramo. Nigeria yaramvuriye, PhD iravunitse. Yesu abagize neza. Natwara umwanya wa madamu kubera ko numvaga ari ubwa mbere nagomba kubabwira ibi bintu kugira ngo mubimenye yuko aho mugeze hari ahandi kure yaho. Kuko njya kuva muri ADPR njya kuva i Kigali muri 90 muri 2009 muri ADPR nasaga ko narangije byose, numva nari narazengurutse amatorero yose nyazi, ariko Imana ibona yuko nshyitse kugira ngo nshobore kujya hanze. Murabizi yuko mwebwe mutagiye hanze, mwaje hanze, muzi ko umuntu utarava mu Rwanda gusa hari ibintu byinshi abafunze mu maso. Rimwe na rimwe ukibwira ko ijuru rigarukira hano, kandi hano hirya hari ibintu. Twahavuye Imana ibona ko dushyitse kujya hanze, ariko tugiye gutangira primaire. Uyu munsi rero nabwo unongeye gutangira indi primaire. Marerezo wa diplome mu mwuka ntabwo igumaho ngo warayibonye. Ubu ntangiye indi primaire. Imana yanyohereje muri primaire hano muri Amerika. Ubwo ni indi primaire ntangiye, ariko iri kumvuna cyane kurusha iyo muri Gine. Kuko yo iri hejuru gato, iravuranye. Ndabasengera nkavuga ngo ubwo ko muracyakijijwe, umwanzi ntabariganya akabereka yuko nta gihe mufite cyo gukorera Imana, kandi akabibemeza mu mutima ndetse ukabyemera. Uyu munsi ni bwa mbere nahawe ijambo nza ahantu ntabwo ndivuga kubera ko madamu niwe wigisha, ariko ndaribasomera. Nijoro ryamye byanjemo, ntabwo ubundi bikunda kuzamo. Nkunda kubwiriza ibintu mukanganije igihe kinini, nkabimenya neza, nkabiryo nkumva biraryoheye, nkumva nkwiye kubibwira abantu kubera ko numva biryoshye, nkumva n'uburyo biryoshye nkabyumva nanjye. Ariko uyu munsi nahawe ijambo rikomeye rirambwira ngo byose mwarabyumvise
nta na kimwe gisigaye mutumvise, ariko hari kimwe mukwiriye kumenya, nuko umwami Yesu aje kandi aje guhemba abakijijwe neza. Mufokasinge ku biri imbere, mwibagirwe ibyatambutse. Muri Luka 12:35 baravuga ngo muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu yake. Ntabwo nshaka kuvuga andi magambo, nayo mbabwire ngo mwitegure kuko mugiye gutungurwa. Mugiye gutungurwa n'ibitari mu bwenge bwanyu, n'ibyo mutumvise, n'ibyo mutatekerezaga. Ariko dore Yesu icyo yabwira abo bantu, ni icyigisho kinini cyane. Yabwirije ishapitire yose ya 12 na 13 na enseignement ya Yesu ko yabwirizaga abamukurikiye, ariko iri jambo aritinyizeho cyane. Imana umwuka wera ahita njyana arambwira ngo ubasobanurire urutya. Abayisiraheli bajya kuva mu Egiputa, hari ikimana yise Pasika. Yarababwiye ngo bazye inyama zidatetse, zokeje, ariko ishapitire yose mwayisoma, ntabwo nshaka kuyisoma. Yabimbwiye gutyo sinabona n'umwanya wo kubisoma. Murumva ishapitire yose, ariko hari ikintu gikomeye yambwiye ngo surinye. Murongo wa 11, igice kuva 11:11 haravuga ngo umurongo wa 10 kuva 11, umurongo wa 12, umurongo wa 12:11 uku ariko muzazirye mukenyeye, mukwesa inkweto, mwitwaje inkoni, muzazirye vuba vuba. Ikintu Imana ishaka, impamvu yabwiye amagambo, buriya umwuka warabibasobanurire. Sinshaka kwigisha, ndabikunda cyane, ariko harimo ijambo kuba muri ready kugira ngo dutambuke. Niryo jambo Imana ashatse kumbwira. Be ready, be prepared. Itegure. Yamubwire niho ryaba ari igare riturutse ku Mana kutarisubizayo. Be ready, witegure. Ibyo wajya kurya we kubihisha, ubirya birura kugira ngo bizinuke. Bya bintu byakuryohera ubizinukwe. Hari nicyo bishatse kuvuga, babirye birura kugira ngo babizinuke batazongera kubyifuza. Mu birya birura. Bageze muri Amerika aho abantu bumva ko ari mu ijuru, ariko ngiye iyo mpageze mu ijuru ngo this is the first hell. This is the first hell. Ibi byose niho biba. Bavandi mu birye birura, mwe kubihisha ngo bibaryohere mu bitindeho. Mwitegure, mukenyere, mwambara umukandara, mufate inkoni, be ready. Ikibabaje ni uko muri abo bantu harimo n'abanyamahanga bivanze n'abanyegiputa, kandi nabo babikoze nk'uko barambuka, bambukanye nabo. Aho ni waba uri muri abo banyamahanga bambutse. Imana dufashe. Reka nsengere umufasha wanjye ababwire dukeya mu minota isigaye. Yababaye na mwatwariye umwanya, ariko bihangane. Mwami Yesu, ndagushimira aya magambo meza tubwiye itorero, kandi tuyavuze natwe twibwira kugira ngo twitegure umwami Yesu ugarutse. Aje kujyana itorero kandi aje kujyana ukijijwe neza. Witeguye Mwami Imana, fasha umufasha wanjye ugiye gukora conclusion
kugira ngo imbaraga zituruke mu ijuru zimumanukire, amagambo avuga arangire mu mitima ya buri muntu wese. Urakoze cyane ko dukunda, byose byamaje n'inganize mu izina rya Yesu, amen.